يا حلم أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي قد جاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. نموغو شمير الله سبحانه وتعالى نوغو سبير مهر نميجي شيوزي كان دكوي كويا ساكارا كنهم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم نابي ويه نبسا انجرانجين دوبي نبسا كميزا كجيرا اتنينجي متيابو كزاجيزا كمونسو يمهرو كدو سوي تيكا كناتك يدو شرام رابنغاو. Uyu munsi dukomeje n'isomo ryacu mu gitabo Umdatul Fiqh cy'umumenyi Abu Muhammad Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudam al-Maqdisi rahimahullah, aho dukomereza uyu munsi ku muryango muallif rahimahullah umwanditsi nyagasana mugiri impuhe, aho yavuze ati babu qada'il haja, ati umuryango wo kwiherera. Qada'il haja, kwiherera no gukemura ibibazo byo gukura imyanda mu mubiri, n'umuryango w'Islamu bwagennye bukagibugenera imyitwarire n'umuco, bukagena imigenzo umuntu agomba kwitwaramo igihe agiye gukemura ibyo bibazo cyangwa se agiye gusohora iyo myanda imurimo. Aha mu kwiherera harimo ibice bibiri by'imigenzo, harimo imigenzo y'ibikorwa, hakabamo n'imigenzo y'imvugo. Hanyuma muri iyo migenzo yose twayigabanya mu bice bitatu. Hari imigenzo iba mbere y'uko umuntu ajya kwiherera, hari n'imigenzo ibera mu bwiherero, hakaba n'imigenzo iba nyuma y'ubwiherero. Aha ngaha iyo muallifu rahimahullah, iyo umwanditsi Imana imugira impuhwe avuze ati babu qada'il haja, ni nk'aha bakubwiye ati aha ngaha ndibuze kukubwira amategeko n'amabwiriza yose agendana n'icyitwa kwiherera. Umwanditsi Imana imuhe imigisha aravuga ati yustahabbu liman arada dukhul al khala an yaqula bismillah a'udhu billahi min al khubuth wal khaba'ith. Aravuga ati ni byiza kuri wa wundi ushaka kwinjira mu bwiherero ko avuga ati bismillah, ku izina ry'Imana, a'udhu billahi min al khubuth wal khaba'ith, nikinze ku mana ngo indinde amashitani y'amagore n'amashitani y'amagabo. Aha ngaha ku mugenzo wo kwinjira mu bwiherero, duhereye ku mugenzo ugomba kuranga umuntu mbere y'uko yinjira mu bwiherero. Muri uwo mugenzo hari umugenzo wo kwinjira mu bwiherero ujyanye n'imvugo, ariwo muallifu rahimahullah ahereyeho, ariwo umwanditsi Imana imugira impuhwe ahereyeho. Umugenzo wo kwinjira mu bwiherero hari amagambo avugwa, impamvu y'ayo magambo yo kuvugwa ni ukubera ibyo umuntu ashobora gusanga mu bwiherero. Mu bwiherero intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatubwiye ko hakunze gutura amajini n'indi myuka mibi iba mu bwiherero. Ikindi mu bwiherero ntago ari ahantu h'umugisha cyangwa se habe ahantu heza hatunganye umuntu yakinjira yisanzuye. Hashobora kuba hari ibishobora kubangamira umuntu, byaba ari mu bigaragara nko kuba hashobora kuba hari inyamaswa zagiye gukoresha iriya myanda cyangwa se izindi mikorobe zishobora kugaragara n'izindi n'utundi tunyamaswa dushobora kugaragarira amaso turi muri biriya bice cyangwa se bitagaragarira amaso nka mikorobe cyangwa se andi majini nk'uko tubibwirwa n'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kubwiyo mpamvu niyo mpamvu ubuyisilamu bwagennye amategeko agomba kugenga buriya bwiherero kugira ngo ugiyemo abe afite urukingo kandi nanone abe ari mu birinduro bifunze kandi byuzuye kugira ngo bimurinde biriya bishobora gusangwa muri buriya bwiherero. Ahangaha ugiye kwinjira mu bwiherero avuga ngo bismillah, ariko umwanditsi yaravuze ati ni byiza ko abivuga, bisobanuye ko atari itegeko ko abivuga kandi ko utabivuze nta cyaha aba akoze. Impamvu ni uko nta gihano gihari kijyana no kuba umuntu atavuze rya jambo mu gihe cyo kwinjira mu bwiherero. Ni nayo mpamvu nanone nk'uko bigaragara muri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aho bavuga bati intumwa y'Imana yinjiraga mu bwiherero yaravugaga ati bismillah, yaravugaga ati ku izina ry'Imana,
muyindi riwaya akavuga ati intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajyaga igiye kwinjira mu bwiherero yaravugaga ati Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith iyingi akaba naryo jambo nyaryo rihamye muri hadisi iboneka muri Bukhari na Muslim muallif rahimahullah aravuga ati akavuga ngo a'udhu billah agomba kuvuga ngo nikinze ku mana ngo indinda amashitani y'amagore n'amashitani y'amagabo aha nanone n'undi muco nini kindi kitugaragariza ko umuntu nta handi yikinga usibye ku mana ibi ngibi bikaba bishimangira tawhid yo kugaragira imana yo rukumbi no kumva ko nta kindi gishobora kukurinda umunabi n'ikibi n'ingorane muri bya bindi bidafatika usibye imana yonyine isumba byose nkuko nanone bidakuyeho ko umuntu ashobora gusaba ubufasha no kwikinga ku muntu cyangwa se ku kindi kintu ariko kuri bya bindi icyo kintu wikinzeho n'uwo muntu wikinzeho gifite cyangwa se afite ubushobozi bwo kuba yagukinga icyo ngicyo wikinzeho urugero rwo kwikinga ku kintu ni nko kuba wakambara antibare kugira ngo ikurinde amasasu iyi antibare ifite ubushobozi bwo kurinda amasasu ahangaha biremewe cyangwa se ukaba wakikinga ku muyobozi w'abantu kugira ngo abo bantu bagenzi be batakugiraho ingaruka ibyo ngibyo biremewe ariko ibyo byose ukabikora nk'impamvu wizera ko ugukinga wa mbere kurusha abandi ari Imana isumba byose ahangaha umwanditsi yakomeza avuga ati wa min ar-rijs wa an-najs ash-shaytan ar-rajim no mu myanda yanduye harimo amashaytani yavumwe amashitani yaba ari shaytani mukuru nka iblis alayhi la'na cyangwa se nandi yose ari munsi ye ayo yose yaravumwe kandi ayo yose afatirwa mu myanda nkuko muallif rahimahullah abivuga ikindi kwikinga imana ko ikurinda shaytan ibi ngibi namabwiriza y'uwiteka nkuko nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin unavuga uti mana nyagasani nkwikinzeho kugira ngo undinde inabi nibangamirwa ry'amashaytani nina mpamvu na nyagasani avuga ati fa idha qara'ta alquran fasta'iz billahi minash shaytanir rajim nuramuka ugiye gusoma qur'ani ugiye wikinga imana ngo ikurinde shaytani wavumwe kubwiye mpamvu ryo kwikinga imana ko iturinda amashaytani ahariho hose dukeka ko yaba ari cyangwa se ashobora kwegera ibi ngibi ni mu migenzo no mabwiriza y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bikongera kugaragaza nanone ineza n'urukingo rw'uwisilamu kubemera mana ko burucunga kandi bukagenga ubuzima bwabo ahantu hose ntago uwisilamu bwigeze busiga akantu gato kabone nubwo kaba ari ugukemura ikibazo muri mu bwiherero kuba uwisilamu garavuze ibi ngibi ni bya bindi bishimangira ko nyagasani nta na gito yasize muri idini yacu usibye ko yakitwigishije kandi akakitugaragariza ari nayo mpamvu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu gihe cy'umutambagiro wa mutagatifu wa nyuma nyuma yo gukusanya abasahaba yarababwiye ati ala hal ballagtu nyuma yo kubigisha byinshi arababwiye ati ese naba nshoje ibyo nahawe byose nta na kimwe gisigaye usibye komeje kukibigisha baravuga bati na'am koko warasohoje aravuga ati allahumma fashhad nyagasani ngaho hamya nabandi basahaba umwe mu basahaba yaravuga ati ndahiye imana isumba byose yohereje muhammad mukuri ko nta kintu na kimwe kigeze kitunyiraho usibye ko Muhammad yakitwigishagamo ubumenyi kabone nubwo yari kuba ari inyoni ihindura ibaba ryayo mu kirere intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabahagamo ubumenyi ubuyisilamu rero buruzuye kandi bugenga ibintu byose umwanditsi Imana imuhe amahoro n'imigisha akongera akavuga ati wa idha kharaja qala ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani aravuga ati ya nasohoka akavuga ati ghufranaka ijambo ghufranaka riri thabite muri hadithi ziri sahih ko intumwa y'Imana muri hadithi ya Anas ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyo yamaraga gukemura ibibazo byayo isohotse mu bwiherero yavugaga ati ghufranaka nkusabye imbabazi Imana nyagasani abamenye bakagaragaza zimwe mu mpamvu zo gusaba imbabazi nyuma y'umuntu kuva mu bwiherero muri zo bakavuga ko ari uko umuntu abafasha umwanya runaka atibuka izina ry'Imana kubera ko bitemewe kuvuga izina ry'Imana muri ba bwiherero kubw'iyo mpamvu agasaba Imana imbabazi ku rundi ruhande bakavuga bati nuko umuntu abasabye Imana imbabazi ko bwo kuba kuzo kuba adashoboye gushimira Imana uko bikwiye kubw'ineza n'ibyiza Imana imukorera nkabira byo kumukuramo uriya mwanda cyangwa se n'ibindi bitandukanye nanone bakavuga bati impamvu abasabye Imana imbabazi nuko uyu muntu abakemuye ikibazo cy'umubiri no kubangamirwa k'umubiri
ariko kubangamirwa n'iriya myanda umubiri uba wabitse. Hanyuma iyo amaze gukemura ikibazo cy'umubiri, agomba no gukemura ikibazo cy'umutima, aricyo cyo kuba umutima nawe uremerewe n'ibyaha byinshi nk'uko umubiri waruremerewe n'umwanda. Kubw'iyo mpamvu agasaba imbabazi nyagasani, ambwiye ati nyagasani, mbabarira, mbabarira ibyaha byanjye kugira ngo n'umutima wanjye nawo ubone gutuza nk'uko umubiri wanjye ufashe ubonye gutuza. Ibi ngibi bikaba ari nabyo bisa nkaho bifite imbaraga. Ikindi nanone nuko umuyisilamu abwirizwa kandi akanatozwa gusaba imbabazi Imana igihe cyose. Gusaba imbabazi ntagaruka kuzisaba Imana gusa, ahubwo no gusaba uwo wakoshereje, yewe n'uwo usitayeho, byaba ari ku bushake cyangwa se hatari ubushake. Ntabwo bikwiye ko umuyisilamu aba umunyamutwe ukomeye, akumva ko iteka ryose arimo kuri cyangwa se yaba yakoshereje akumva ko adashobora gusaba imbabazi. Yaba yakosheje cyangwa atakosheje mu mico myiza yaranze intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inaranga kwicisha bugufi no kugaragaza icyubahiro n'ikinyabupfura, harimo gusaba imbabazi waba uri mu makosa cyangwa se utari mu makosa, kubera ko ibyo ngibyo ntaho bikuraho, ntibikuraho icyubahiro cy'umuntu, kandi nta nubwo bimusuzuguza kubera ko yasabye imbabazi. Hanyuma idua alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, ngo nyagasani ishimwe ni ryawe kubwo kuba unkuyeho umwanda kandi warangiza ukansubiza n'ubuzima bwiza. Iyo umuntu avuye gukemura kiriya kibazo cy'ubwiherero avanywemo umwanda mu mubiri we, hanyuma ikindi aba yongeye kubona ubuzima bwiza. Izi ni neema z'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ni bangahe batashobora kubasha gukemura ibibazo byabo nk'uko byagenwe cyangwa se nk'uko kamere ya muntu ibiteganya, hanyuma bikarangira bagiye mu bitaro, bikarangira bagiye gushaka abaganga, bikarangira batanze amafaranga ibihumbi n'ibihumbagazi bakeneye ko kiriya gikorwa cyakorwa mu mubiri wabo. Yewe rimwe na rimwe byanze bakaba babacomeka imipira cyangwa se bakaba baga kugira ngo babashe kubakemurira kiriya kibazo. Ariko weho kubasha bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, nyagasani abaguhaye ubuzima buzira umuze bwo gusohora uriya mwanda mu buryo bwiza buboneye butabangamye. Yewe nyagasani akongeraho ko no kubusohora uriya mwanda nabyo ubwabyo hari ituze runaka umubiri ubona n'uburyohe runaka umubiri ubona kuba uriya mwanda urimo gusohokamo. Ibyo byose ni impuhwe z'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Utabashe gutekereza ku mpuhwe z'Imana no ku byiza by'Imana no ku neema n'ingabire z'Imana, ntabwo ushobora kumenya agaciro k'Imana. Ni nayo mpamvu uzasanga iteka ryose hari umuntu ubazwa iteka ryose, buri munsi agahora avuga ko nta kigenda, ko ibintu byose ari bibi, Imana yamwibagiwe, ibibazo byamurenze. Kubera iki? Kubera ko ntabwo abasha kureba inema z'Imana kabone nubwo zaba ari ntoya ngo azihe agaciro, arebe babandi bazibuze maze abashe kumenya icyo Imana yamuhaye n'icyo yamwimye. Iyo umuntu atareba inema z'Imana afite akifuza kugira ngo arebe izo adafite ziri kubandi, ahangaha niho umuntu ahera ahakana Imana, anahakana ibyiza by'Imana imukorera igihe cyose. Ariko umuntu abanje kureba babandi bari munsi ye cyangwa se babandi bafite ibyo babuze mu ngabire z'Imana, uyu muntu yabaho iteka ryose ashimira Imana isumba byose kandi aha Imana icyubahiro. Umwanditsi Imana imwishimire aravuga ati wa yuqaddim rijlahu al-yusra fi ad-dukhul waliyumna fil khuruj, yarangiza uyu muntu winjiye mu bwiherero agashyira imbere akaguru ke k'ibumoso mu gihe agiye kwinjira. Ni ukuvuga ngo akinjira yinjije akaguru k'ibumoso ariko kabanje kwinjira mu bwiherero, hanyuma agasohoka akoresha akaguru k'iburyo. Ahangaha mu kwinjira no kuvuga buriya busabe bwavuzwe bwo kwinjira mu bwiherero cyangwa se kurangiza mu bwiherero, hano harimo ibice bibiri. Igice cya mbere n'ubwiherero bwabugenewe ko ari ahantu ho gukemurira ibibazo cyangwa se ho kwiherera, nko mu mawese no mu bindi n'ahandi hantu haba hashobora kuba haragenwe ko ari ho gukemurira cyangwa se ho kwiherera. Aha iyo umuntu agiye ahantu hagenwe kwinjira nibwo yinjiza akaboko akaguru k'ibumoso, hanyuma niyo agiye kwinjira, mbere yuko yinjira hariya haba hari umwanda cyangwa se hari urubibi rugaragaza ko umuntu urwo rubibi agiye kurenga araba yinjiye mu bwiherero, urwo rubibi nirwo agira gute, nirwo avugiraho buriya busabe, ni narwo ateraho ikirenge cy'ibumoso yinjiramo. Naho iyo ubwiherero uyu muntu agiye kujyamo atari ubwiherero bwabugenewe, buri ahantu habugenewe, ahangaha uyu muntu urugero nk'umuntu ugiye wenda gukemura ikibazo cyo kwiherera nko mu butayu cyangwa se mu ishyamba cyangwa se agiye gukoresha ikijori, uyu nguyu ntago
iyo asohotse kugitanda avuye kugitanda cye cyangwa se yinjiye mu cyumba cye kirimo ikijori ntago avuga iduwa agiye kwinjira mu cyumba ahubwo iduwa nkuko bigaragara ayivuga igihe agiye kumanura ipantaro ye cyangwa se akuyemo imyenda kugira ngo ajye kwiherera nkuko none tubona muri hadisi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallama aho intumwa y'Imana ivuga ngo ukwikinga amaso y'amashitani kuri umwe muri mwe igihe agiye gukuramo imyambaro ye nuko avuga ijambo bismillah nuko uvuga ngo iyo uvuze ijambo bismillah nyagasani akubita nk'ipaziya cyangwa se urukingo ku maso y'amashaytani ntabe yabasha kukureba cyangwa se kurebera ubwambure ahangaha nanone ni byiza ko twongera kwibutsa abantu ko amashitani yifuza nk'uko abantu bifuza iyo umuntu agenda agaragaza ubwambure bwe agenda abu sakaza hirya no hino yaba ari mu mafoto cyangwa se abwereka abantu cyangwa se abari kumwe nabo nk'ibyateye kenshi na kenshi hagati y'urubyiruko iyo bameje kumenyera naba bari abasore cyangwa se abakobwa ko bashobora kwambarirana ubusa imbere yabo ubwabo ku bwabo ibi ngibi ntaho biri mu idini ya Islam kugeza ubwo n'umuntu uri mu bwiherero agomba kugira iduwa asoma kugira ngo yinjiremo kugeza ubwo umuntu ugiye gukuramo imyenda agomba kugira iduwa asoma kugira ngo hatagira ibindi bimubona ibi ni ibigaragaza ko umuntu agomba guhisha ubwambure bwe uko ashoboye kose ese ntureba ko ahantu hose harimo kwambara ubusa nyagasani yagiye hashyira kandi akahagenera ubusabe umuntu akoresha nk'igihe cyo kuryama igihe cyo kwinjira mu bwiherero igihe cyo gukuramo imyenda ugiye kwiyuhagira n'ibindi byose bitandukanye ubu busabe nubwo kugira ngo hatagira ibindi bikureba bikaba bishobora kukugiraho ingaruka kubera ko wambaye ubusa imbere yabyo yaba ari amajini cyangwa se ari abantu nk'uko bizwi abantu bamwe bafite ibijisho ashobora kukureba yareba ubwo bwambure bwawe n'umubiri wawe mwiza umubiri wawe ugahindana kubera iki kubera ko utigeze ugira ubusabe utigeze unakinga ubwambure bwawe ku maso y'abantu aha no kuvuga ngo iyo yinjiye mu bwiherero yinjiza akaguru k'ibumoso yasohoka agasohoka n'akaguru k'iburyo aha ni ahandi habugenewe kwiherera ariko iyo ari nko mu butayu cyangwa se ku kijori cyangwa se mu ishyamba ahangaha ntago ari ngombwa ko umuntu atera akaguru k'iburyo igihe agiye kwicara cyangwa se ngo agatere igihe agiye guhaguruka nubwo bamwe mu bamenyi babona ko ibyiza ari uko yagerageza uko ashoboye kose kugira ngo yubahirize uyu mugenzo مؤلف أمغاندتس رحمه الله أكفغتي ولا يدخله بشيء فيه اسم أو ذكر الله إلا من حاجة أرمني أيمون ناكين جري مبغي هريرو نغو ينجري أفيت إيشي نوچري هزنر جيمانا چانغو سچري هو روندر غيبو ترغو ويتيكا ينجي هاري هانو مبغي هريرو چري تبيرا متبيت نوي نابون دبوريو Icyo bisobanuye niki? Icyo bisobanuye nuko amagambo y'Uwiteka n'izina ry'Uwiteka ni ibintu bihambaye kandi bihanitse. Bigomba kurindwa gusuzugurwa bikarindwa ibintu byose bishobora kugaragaza ko bihawe agaciro gakeya. Muri ibyo bintu bya kitwa nko gusuzuguza amagambo y'Imana cyangwa se urwibutso rw'Imana cyangwa se izina ry'Imana harimo kuba warwinjiza cyangwa se ukaryinjiza hariya ahantu hari umwanda kandi hasuzuguritse. Nkuko udashobora kuhinjiza ibyo kurya byawe cyangwa se ngo ube wahinjiza uwo ukunze mu rwego rwo kumujyana yo gusa nkuko utahasohokanira n'ukunze ni nkako udakwiye kuhinjiza ikintu kiriho izina ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ibi ngibi bikaba biri mu kubahisha no guhesha agaciro amagambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nkuko nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati ذلك ومن يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب ravuga ati byo ngibyo kuri babandi bubahisha amabwiriza y'Imana kubikora ibyo ngibyo ni bya bindi bigaragaza ugutinya kw'imitima yabo hanyuma muri bya bindi byo nyagasani yahaye icyubahiro abo ngabo baba bubahisha nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati wana zikrullahi akbar kandi no kwibuka Imana nibyo bihanitse kwibuka Imana nibyo bihanitse nkuko bigaragara muri zimwe muri tafsiri z'abasobanuzi ba Qur'an kubwiye impamvu ikintu cyose kiriho izina ry'Imana cyangwa se urwibutso rw'Imana nka Qur'an cyangwa se izina ry'Imana mu bindi mu buryo butandukanye ibi ngibi ntago bikwiye kwinjizwa hariya mu bwiherero keretse haramutse habayeho impamvu nko kuba umuntu yatinya ko gishobora kwangizwa urugero afite Qur'ani hanze hari abana cyangwa se hari abantu batakunze Qur'ani cyangwa se hari imvura ntago yayisiga hanze Qur'ani ngo inyagirwe cyangwa se abana bayikinireho cyangwa se yibwe ngo kubera ko atashaka kwinjiza muri toilette ahubwo icyo gihe yinjirana nayo kubera ko haba habayeho impamvu yo kugira ngo ayinjize muri toilette umwanditsi arakomeza akavuga ati wa ya'tamidu fi julusihi ala rijlihi al-yusra hanyuma uyu muntu wicaye muri toilette
mugiherero akicara yegamiye akaguru k'ibumoso akicara yegamiye akaguru k'ibumoso iyo ngo ni umuco kandi ni nayo sunna yo kwicara muri toilette nkuko tubibona muri hadith ya Suraqa ibn Malik رضي الله عنه aho avuga ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu byabigishije mu gihe cyo kwikemura ibibazo byabo no mu gihe cyo kwiherera harimo kwegamira akaguru k'ibumoso agashinga akiburyo hanyuma harimo nanone kuba umuntu ashobora no gushyira akagoboko akaba ariko yishyigikirizaho kaba gafashe ku kintu kiri ku ruhande cyangwa se yaba yagashyira hagati y'akaguru hagati y'umurundi nitako akakegamiraho mu gihe cyo gukemura ikibazo ahangaha akegamira cyane kandi akanaremerera uruhande rw'ibumoso kurusha uko aremerera uruhande rw'iburyo ibi ngibi biri mu cyubahiro cy'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yagiye ha uruhande rw'iburyo iyo ibintu byose birimo ikiza ahangaha muri Islam haherwa cyangwa se hahabwa umwanya w'imbere uruhande rw'iburyo ni nkuko nguko iyo umuntu agiye koga ijanaba ahera uruhande rw'iburyo yagiye kwinjira mu musigiti ahera uruhande rw'iburyo agiye kwisokoza agiye kwisiga amavuta nkuko bigaragara muri hadithi ya Aisha radiyallahu anha muri sahih aho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam aho Aisha avuga ati kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في شأنه كله كإن مغيمان محمد صلى الله عليه وسلم يكون داقا غهير إبرجو مبينو بيوسي أهو نغارب غنغو في ترجله وتنعوله وطهوره أتي إيو يبغى أجي غسوك وزا تيانغو سيكو أمبري مويتو تيانغو سيكو سيغا مبوتا نو مبينو بيوكو بيوسي بجيزا إن مغيمان هيرا غا إبرجو أهو نغارب مني بكابوناكو abamenyi bose ari byo ko ibintu byiza byose bihera iburyo nkuko nawe yurahimahullah abivuga nabandi bamenyi batandukanye bityo rero aka igice cy'iburyo gifite icyubahiro mu byiza n'igice cy'ibumoso gishyirwa imbere muri bya bindi bidahisa nkaho umutima bisa nkaho bitera ishozo umutima kuri bya bindi byose bisa nkaho bitera ishozo umutima n'umuntu ibyo ngibyo igice cy'ibumoso nicyo gishyirwa imbere hanyuma kuri bya bindi byiza byose igice cy'iburyo akaba icyo gishyirwa imbere ni nkuko nguko no mu bihano ibihano bihera ibumoso ntago bihera iburyo ahubwo ibyiza byose nibyo bihera iburyo umwanditsi imana imwishimire aravuga ati wa in kana fi qad fi wa in kana fil fada'i ab'ada wa astara wartadda mawdi'a ar-rakhwa aravuga ngo iyo uyu muntu agiye kwihagarika no kwiherera mu butayu al-fada na ahantu hatubatse ahantu harambuye cyangwa se abantu bose bashobora kubona nk'ahantu nko mu kibaya cyangwa se imusozi cyangwa se ahantu mu butayu harambuye kandi hafunguye muallif rahimahullah aravuga ngo ab'ada agerageza kujya kure nkuko tubibona muri hadith ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu aho avuga ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam iyo ashaka kwiherera yajyaga kure hanyuma ikagerageza kwikinga kugira ngo ihishe ubwambure bwayo bityo rero ni muri sunna ko umuntu iyo ari ahantu harambuye atari byo ko umuntu ashobora kuba ari mu kibuga hari ikibuga aho ngaho akegera hafi hari abantu akaba ariho yihagarika cyangwa se akaba ariho yituma ahangaha ibyiza cyangwa se muri sunna nuko agomba kujya kure kugira ngo ajye kure y'abantu atababangamira byaba ari umuntu uko ibimuvamo cyangwa se abamureba ubwambure cyangwa se no kumubona ubwabyo arimo akemura ibibazo cyangwa se yihagarika cyangwa yituma ubwabyo kuri wa mutima ukiri kuri kamere nziza kandi umutima wiyubaha ubwabyo birawubangamira n'umuntu ntagakunda ko yabonwa ari mu bintu nkabiriya ni nayo mpamvu tuhiswe mu bwiherero kwitwa mu bwiherero ntago hiswe mu bwiherero kubera ko ari ibintu bikorerwa ku mugaragaro ahubwo nuko ari ibintu bisabwa kugira ngo umuntu yihishe igihe agiye kubikora ibi rero kubikora ku mugaragaro nabyo ubwabyo bigaragaza ubwenge buke kandi bikanagaragaza icyubahiro gike cya wawundi ugiye kubikorera ku mugaragaro aravuga ngo wa astara akanarushaho kwikinga no kwihisha kubera ko muri hadithi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ubwo intumwa y'Imana yanyuze ku ikaburi iravuga iti ahangaha muri izi kaburi harimo babiri barimo barahanwa kandi ntago bahanwa kuri bya bindi biremere cyase mu byaha by'indengakamere ahangaha intumwa y'Imana yavuze ko umwe muri bo kana la yastatiru min bawrihi ntago yajyaga yihisha
cyangwa se ngo yihishire igihe agiye kunyara yarazaga imbere y'abantu agahita kuramo igitsina cyagahita nyara imbere y'abantu abantu bamureba abantu bakava mu nzira rwo kugira ngo atabanyarira cyangwa se yabagiye no gukemura ibibazo bye akabikorera hafi y'abantu cyangwa se aha abantu bamureba ahangaha bikaba ariyo yabaye impamvu imwe mu mpamvu zatumye uyu muntu ahanwa cyane muyindiri waya haravuga la yastanze hemu mbaurihi nago yajyaga yikinga ko inkarize zitamutarukira nubwo ngo yakemuraga ibibazo bye cyangwa se yihagarikaga inkarize zirimo zimugarukaho kubwiyo mpamvu kuba wakihagarika inkarize kugwaho cyangwa se ukaba wakihagarika igitsina kigaragara uniyegaragariza abantu igitsina cyawe n'ubwambure bwawe ibingibi biri mu bibazo cyangwa se mu mpamvu zishobora no gutuma ugera cyangwa se uhanwa ibihano bikomeye muallifu rahimahullah aravuga ngo wartada mawdi arrahwa yarangiza agatoranya nanone n'ahantu horohere ahantu horohere ni gute ahantu hanwa umwanda aha iyo umuntu agiye kwihagarika ahantu harimo ibice bitatu hari ahantu hari umwanda hari ahantu hatari umwanda hakomeye hari n'ahantu hatari umwanda ariko horoshye ahantu iyo hatari umwanda horoshye uyu muntu ni muri sunna ko agomba kwicara kugira ngo akemure ikibazo cye nkuko bigaragara mu migenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ko ugiye kwihagarika ahangaha turavuga ku ruhande rw'abagabo naho ku ruhande rw'abagore we agomba kwicara no kwihagarika yicaye iko byagenda uko ariko kose ariko kujya ku ruhande rw'umugabo ashobora kwihagarika ahagaze aramutse aho agiye kwihagarika ari ahantu urugero nk'ahantu hari umwanda nkuko tubibona muri hadithi ya Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu aho avuga ati intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ata subata qaumi fabala qa'ima intumwa y'Imana yaje kungaranti cyangwa se ikimoteri n'ahantu h'umwanda habantu runaka intumwa y'Imana yihagarika hariya ihagaze kubera iki ahangaha bamenye bagaragaza ko ari uko hariya ari ahantu hari umwanda ubwawo ni umwanda kuba yakicara imyanda yafata imyenda ye kubw'iyo mpamvu yanyaye ahagaze kubera ko rimwe na rimwe kunyara uhagaze ari byo bishobora kuguha kwirinda inkari kurusha kuba wanyara wicaye nk'iyo urimo kunyara mu mwanda uriya mwanda uburi buze gutaruka iyo unyaye uhagaze rero uriya mwanda ushobora kuwirinda kurusha undi ushobora kunyara yicaye rimwe na rimwe n'undi mwanda ukaba wamugeraho ni nk'uko nguko umuntu aramutse agiye kwituma mu bwiherero buri hafi aho umwanda ujya ari hafi hashobora kuba hari nk'amazi y'umwanda ari amazi ataruka ashobora gutaruka akagaruka akamugera ku kibuno cyangwa se ku myambaro ye uyu nguyu ahangaha iyo ari ukunyara ahantu hari umwanda uri butaruke ukagaruka cyane ahangaha ibyiza ashobora kunyara ahagaze bishobotse ko azinga amapantaro ye cyangwa amakanzu ku mugabo ahangaha birashoboka naho ku mugore nk'uko twabivuze we agomba kunyara yicaye uko byagenda kose ahangaha naho ku mugore we agomba kwihagarika yicaye uko byagenda kose nanone ahandi tutavuze ni ahantu hakomeye nko kuba nko kwisima cyangwa se ku rutare ahangaha kwisima cyangwa ku rutare ahangaha ugiye kwihagarika agomba gucunganywa n'inkarize ese nanyara ahagaze nibwo biri bumworohere cyangwa nanyara yicaye nibwo biri bumworohere iyo asanze kwihagarika ahagaze biri buze kugarura inkari cyangwa se umwanda ukamugarukaho ahangaha yihagarika ahagaze yicaye iyo asanze kwihagarika yicaye bibuze kumugaruraho umwanda ahangaha icyo gihe yihagarika ahagaze no kuvuga ngo icyo areba cyane kurusha ibindi nuko agerageza ko umwanda utamugeraho ari nacyo kigambiriwe kurusha ibindi umwanditsi Imana imuhe impuhwe aravuga ati wala yaburu fi shiqqin aramenye ntazihagarike ahantu habarutse wala thuqbin cyangwa se mukobo mu mwobo na kenge wala tariqin kandi aramenye ntazihagarike mu nzira wala dhilli nafi'in kandi aramenye ntazihagarike mu gicucucucu gifitiye abantu akamaro ahangaha muallifu rahimahullah ahereye aho yise muri shiqqi ahantu habarutse urugero nk'ukuntu rubaho rubaruka cyangwa se ubutaka hari uburyo busadukamo hakaba harimo umwanda umwanya umeze nk'umwobo ahangaha kuba wanyara muri uyu mwobo bishobora kurinda inkari gutaruka ariko birabujijwe cyangwa se ahantu hari akenge aha kunyara muri kano kenge byarinda inkari kugutarukira ariko birabujijwe kubera iki aha hantu muri shiqqi muri hano kuri hano hantu habarutse n'aha hantu hari akenge ahangaha bamwe mu bamenyi bagaragaza ko aha hantu hatura amashayitani
kubwiye impamvu ushobora kuyanyarira arimo hariya akavugiraho ingaruka bitewe nuko ari weho wacokoje wanayendereje igihe wanyaraga hariya ibi ngibi ni ibintu bizwi byagiye bibaho mu bihe bitandukanye no kuri babandi basomera amajini cyangwa se bavura amajini n'ibindi nk'ibyo ngibyo barabizi cyane ko ibi bintu bagenda bahura nabyo rimwe na rimwe mu gihe cyo kuvura amajini aho ushobora gusanga umuntu yafashwe ni jini bari baza bati impamvu ni ihe kavuga ati yaranyariye nari nibereye mu baraza aranyarira cyangwa se yamenyeho amazi ashyushye cyangwa se yankoreye igikorwa nk'icyo ngicyo cyangwa se yambaye ubusa ndamubona ndamwifuza nifuza kumujyamo n'ibindi nk'ibyo ngibyo niyo mpamvu rero kuba umuntu yanyara ahantu hasadutse cyangwa se mukenge aho ngaho bamenye bavuga ko bagaragaza ko izo ari zimwe mu mpamvu zibujijwe izindi mpamvu nuko aho hantu hashobora kuba harimo agakoko runaka ariho gatuye weho kuba wanyaramo kakaba gashobora gusohokamo kakaguhemukira cyangwa se nawe ubwo ukaba wagahemukira hariya kari kandi utabwirijwe ugahemukira kandi uziririzwa no kuba wakabangamira igihe ntacyo ukagutwaye icyo gihe rero kuba wagira icyo wangiza muri uramwobo cyangwa se hari byakwangiza biturutse muri uramwobo niyo mpamvu ubuyisilamu ubuza umuntu kuba yakihagarika hariya umwanditsi yaravuze ngo cyangwa se kunyara mu nzira kirazira kikazirizwa kandi ikaba ari na haramu ku muislamu ko yajya mu nzira y'abantu banyuramo akaba yahanyara cyangwa se yahituma nkuko bigaragara muri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi sahih fi sahihaini aho intumwa y'Imana ivuga ngo ittaqul la'anani ittaqul la'inaini muramenye mwirinde kandi mugendere kure y'imivumo ibiri baramubaza bati ya rasulullah waman la'anani baramubaza bati iyo mivumo ibiri ni iyihe intumwa y'imana irabwira iti ni wa wundi allazi yatabawwal fi tariqi an-nas wa fi dhillihim ni wa wundi wituma mu nzira y'abantu cyangwa se mu bicucucucu byabo ibi ngibi kirazira muri islam ntago bikuye ko umuntu yituma cyangwa se yihagarika mu gicucucucu cy'abantu kubera ko abantu baramuvuma kugeza ubwo bamwe mu bamenye bagaragaza ko kuba umuntu yakituma cyangwa se akihagarika mu nzira y'abantu ibi ngibi biri mu byaha ndengakamere bya bindi byo byoreka byo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze ko byoreka bashingiye ku mvugo ya Ibn Abbas hablul Qur'an wa tarjuman hablul umma wa tarjuman al-Qur'an Ibn Abbas yunguyu ariwe fundo rya umma mu bumenyi akaba n'umusobanuzi w'igihangange wa Qur'an nk'uko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabimuvuzeho aha ngaha Ibn Abbas Imana mwishimire aravuga avuga ko byaha bikuru harimo bya bindi byose byo nyagasani yavuze ko ari bikuru cyase intumwa y'Imana yavuze ko ari bikuru hanyuma hakiyongeramo bya bindi byose bijyana n'ibihano hano ku isi cyangwa se ku munsi w'imperuka cyangwa se ibihano hano ku isi nejo ku munsi w'imperuka cyangwa se hakaza bya byaha bigendana n'imivumo kuri wa wundi wabikoze n'iki gicyaha rero cyo kuba umuntu yakihagarika mu nzira ahangaha kikaba kiri kumwe n'umuvumo n'abandi bamenye nka Ahmad ibn Hanbal cyangwa se ibn Hazm al-Zahiriya n'abandi bamenye benshi bakabona ko kunyara mu nzira nabyo bishobora byinjira mu byaha ndengakamere muri bya byaha byoreka ahangaha aravuga ngo awudhil nafi cyangwa se mu gicucucu gifite akamaro nkuko twabisomye muri hadithi ko umuntu azirijwe kuba yakihagarika mu gicucucucu cy'abantu bikingamo izuba aha ngaha muallif umwanditsi yashyizeho ngo nafi gifite akamaro bisobanuye ko aramutse ari igicucucucu kidafitiye akamaro mu kukikingamo izuba cyangwa se ari igicucucucu cyagenewe gukemuriramo ibyo bibazo cyangwa se kwihereramo aha ngaha nta kibazo byabitwaye umwanditsi imana imwishimire aravuga ngo wala tahta ash-shajarati muthmiratin aramenye kandi ntakihagarike no munsi y'igiti kivamo amatunda aribwa ibi biti bivamo amatunda aribwa kwihagarika munsi yacyo ni bibi kuko ima amatunda ashobora kugwa akagwa muri ya myanda abantu bakayarya avuye mu myanda cyangwa se bikabuza abantu kuba bayakoresha kandi yarakwiye kuba yakoreshwa kubera umwanda wagiyeho cyangwa se ukabangamira abantu baje guca ariya amatunda cyangwa se nanone kuba uyu mwanda weho unyaye kuri kiriya giti ubusanzwe uyu mwanda abamenye bagaragaza ko ugira ingaruka cyangwa se ugira icyo utwara ari kiriya giti muri cyagihe imizi yacyo iba irimo kunyunyuza ibigifitiye igiti akamaro iyo unyunyuza iriya myanda abamenye bagaragaza ko biriya bishobora kugira ingaruka kuri kiriya giti zitari nziza cyangwa se rimwe na rimwe kikaba cyatera ugushidikanya abantu kuba barya amatunda yacyo kubera umwanda iyo umajije kuba mwinshi kurushaho umwanditsi arakomeza avuga ati wala yastakbir shamsan wala qamaran aramenye kandi uyu muntu naba arimo gukemura ikibazo cye ntakerekere ku zuba cyangwa se ngo yerekere ku kwezi
ahanga hariko harimo hadithi hadithi dhaif ibuza kwekera kuzuba cyangwa se kukwezi hadithi sahih irimo ahanga hadithi abu ayyub al ansari zaid ibn khalid al ansari radiyallahu anhu iman mwishimire aho avuga ko intumwa imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabujije abantu kuba hadithi ni sahih muri sahihaini ibuza abantu kuba ba bakihagarika berekiye qibla cyangwa se bayiteye umugongo intumwe imana yaravuga ngo walakin sharriqu aw gharribu ahubwo mujye mwerekera iburasirazuba cyangwa se iburengerazuba kubwiye impamvu rero kwerekera iburasirazuba cyangwa se iburengerazuba ahanga ntago bibujijwe usibye mu gihe kimwe ari nacyo abamenye babagambiriye ahangaha nicyo cyaryari igihe izuba aho rirasiye cyangwa se ukwezaho kuri kurasira kuri kumurika umuntu bityo kuba yakerekera hariya igitsina cye kikaba cyarushaho kugaragara no kujya hanze bitewe nuko izuba rya kimuritse cyangwa se ukwezi kwa kimuritse kubwiye impamvu ahangaha niho habuzwa ko umuntu yihagarika cyangwa se yituma yerekeye mu burasirazuba aho izuba riri kurasira cyangwa se ukwezi kuri ntagari aho rirasira cyangwa no kuvuga ngo yerekeye kuzuba cyangwa se yerekeye aho ukwezi kuri kubera ko kumurika kurushaho umwanditsi arakomeza ati wala yastaqbilu alqiblata wala yastadbiruha liqawli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ati kandi aramenye ntakerekere iburasira muri qibla aho abayisilamu berekera bari mu masengesho cyangwa se aramenye nanone kandi ntakahatere umugongo kubera ko muri hadithi n'umwe imana muhammad sallallahu alayhi wasallam twavuze ko n'umwe imana abije kwatera umugongo cyangwa se kuherekera mu gihe cyo gukemura ikibazo ahangaha muallif aravuga ngo ويجوز ذلك في البنيان ariko biremewe igihe uri ya muntu ari mu nyubako ariko ahangaye cyo twavuga ari mu hadithi ibn umar hadithi sahih igaragaza ko intumwa imana yerekiye qibla irimo gukemura ikibazo mu bwiherero gubatse ariko ahangaha ibyiza nuko abantu bubaka ubwiherero n'umuntu wiherera adakwiye kwerekera qibla uko byagenda uko ariko kose aravuga ngo fa idhan qata'a al-bawl مسح اسفل ذكره الى راسه iyo arangije kwihagarika ahangaha muallif umwanditsi agiye kuvuga ku ruhande rw'umugabo umugabo nama ayamaze kwihagarika aravuga ngo ahanagura ubwambure bwe igitsina cye aturutse aho gitangiriye ku ruhande rwo munsi kuko ubusanzwe igitsina n'umuyoboro w'inkari ubusanzwe uri ku ruhande rwo munsi rwahagana munsi ku gitsina gabo ahangaha muallif aravuga ati icyo gihe akamura igitsina cye aturutse ku ruhande rwo munsi agaturutsa urutoki mu itangiriro ry'igitsina akaruzana asa nk'ukamura kugeza igihe ageze ku mutwe w'igitsina ahangaha no kugira ngo asohore inkari zose zasigaye mu gitsina ariko ibingibi bamwe mu baganga bagaragaza ko ibingibi kubimenyera bishobora guca intege igitsina cyangwa se rimwe na rimwe bikaba byakugiraho izindi ngaruka n'ubundi burwayi kubw'iyo mpamvu biramutse bigaragaye kubera ko nta hadithi sahihi irimo ibwira yigisha abantu ko ari bwo buryo bagomba gukamuramo inkari zabo kubw'iyo mpamvu biramutse bigaragaye ko harimo ingaruka ntabwo byaba bigikozwe ariko nko ku musaza cyangwa se abantu bamaze gucika intege ku gitsina cyabo ahangaha bashobora kubikoresha ariko nko twabivuze ibintu umwihariko ku bagabo aravuga ati thumma yanturu thalatha yarangiza agakunguta gatatu gukunguta igitsina ahangaha ni igihe wizeye neza ko uri bugikungutemo inkari zitari buze gutaruka zikaba zagira ahandi hantu zajya naho iyo kuzwa ugikunguta biri buze gutuma inkari zigera ahandi zijya nko kwangiza nk'umyenda cyangwa se ku kindi kintu ahangaha ntabwo wemererwa gukunguta igitsina hanyuma ikindi nanone mu gukunguta igitsina nta hadithi irimo iri sahihi igaragaza ko umuntu akunguta igitsina ahubwo izigaragaza ni izigaragaza ko umuntu agihanaguza ibuye cyangwa se kinonko cyangwa se akaba yastanje aravuga ati wala yamassu dhakarahu biyaminihi wala yatamassah biha kandi aramenye ntagafate igitsina cye n'akaboko k'iburyo cyangwa se ngo ahanaguze igitsina akaboko k'iburyo ahangaha kuri wa wundi wihehesha ibuye cyangwa ikinonko ku mugabo ahangaha abamenye bagaragaza ko igitsina agifatisha akaboko k'ibumoso hanyuma ikinonko akagifatisha akaboko k'iburyo cyangwa se ibuye yarangiza akagikoza ku mutwe w'igitsina ari nako ahanagurisha akaboko k'ibumoso ahanagura kuri ryawe afatishije akaboko k'iburyo ariko gufatisha akaboko k'iburyo igitsina ahangaha ntago bikwiye kuri wa wundi wemera imana n'intumwa y'imana aravuga ngo thumma yastanjibu witran thumma yastanjibu bilma yarangiza akihehesha ibuye inshuro eshatu cyangwa se ikinonko
ahangaha ntago ari we n'ikinonko gusa n'ikindi cyose gishobora kwiheheshwa gifite isuku nka papier jenique zimenyerewe ko abantu bihehesha n'ibindi bintu nk'urupapuro rusanzwe ruriho utariho ikintu kuko ruramutse ruriho ikintu aho ngo iki gihe umuntu yongera kureba ngo iki kintu kiriho n'iki iyo dusanze ari izina ry'imana cyangwa se ari ibintu bifite akamaro cyangwa se ari ubumenyi bw'ingirakamaro ahangaha ntabwo byemerwa ko umuntu yihesha urupapuro ruriho ibyo bintu ariko uramutse ruriho ibindi bintu bitandukanye wenda nk'amakuru cyangwa se nta kintu kiriho ahangaha ntacyo bitwaye igihe uru rupapuro cyangwa se ipapiye mushwaro itari buze gucika wa mwanda ukakujya ku ntoki niba utari buze gukoresha amazi ahangaha iyo utari bucike cyangwa se ngo umwanda ukujye ku ntoki cyangwa se ngo rube impamvu yo gusakaza umwanda ahandi ahangaha umuntu ararukoresha niyo papiye mushwaro iba yemeye kuyikoresha nta kibazo kiriho muallif umwanditsi arinjira avuga ngo thumma yastanji bilma yamara kwiheha gatatu akagira gute akoza n'amazi ahangaha agaragaza ko gufatanya ukwiheha nibuye cyangwa se n'ikintu gikomeye ukongeraho kwiyoza n'amazi ibingibi nibyo byiza birimo kuzura no kuzuza isuku ikeye kandi iboneye naho kwiheha gusa ntago byuzuza isuku kurusha umuntu wiheshye kandi akanakoresha n'amazi naho ku ijambo ry'umwanditsi aho yagize ati thuma yastajmir witra yarangiza akiheha inshuro eshatu aha kwiheha gatatu ni muri hadithi intumwa y'imana muri hadithi ya abi hurayira muri sahihayini aho intumwa y'imana ivuga iti waman istajmara falyutir na wa wundi uzihehesha ibuye cyangwa ikinonko cyangwa se ikindi kiheheshwa ajye abikora inshuro eshatu ajye abikora igiharwe no muri hadithi ya ibn mas'ud radiyallahu anhuma akavuga ko intumwa y'imana yagiye kwiherera ikamutuma amabuye atatu bityo rero gatatu niko keza nk'uko twabivuze mu bijyanye no kwisukura nuko inshuro ya mbere ikuraho umwanda ya kabiri igakuraho ibisigisigi by'umwanda iya gatatu ikeza neza cyangwa se ikemeza umutima neza ko umwanda wavuyeho ibyo ngibyo ni nk'ibisanzwe n'ubusanzwe mu koza kubera abandi bamenyereye gufura bizwi ko inshuro ya mbere ari iyo kuvuguta umwanda hanyuma umuntu akimura mu mazi yo kweza hanyuma yarangiza akunyuguza bityo rero iyo gatatu ariko kuri kondisiyo yacu ni almunqiya bya bindi bikuraho umwanda bikaneza iyo hateze umuntu akomeza gushyiraho izindi nshuro hanyuma akaza kwita kugufungira no gusozeza kugiharwe umwanditsi imana imwishimiye aravuga ati wa iniqtasara ala stijmar ajza'a aramutse kandi ahajugijwe no kwiheha gusa akiheha zira nshuro eshatu cyangwa se izikuraho umwanda ahangaha ntacyo bitwaye ni nk'uko nguko aramutse akoresheje amazi ntacyo bitwaye nk'uko muri hadithi ya anas radiyallahu anhu avuga ati twajyaga duherekeza intumwa y'imana igiye mu bwiherero tukitwaza amazi hanyuma tukayiha intumwa y'imana ikisitanje n'amazi no muri hadithi ya ibn mas'ud twavuze yo igaragaza ko intumwa y'imana yakoresheje inzira yo kwiheha gusa itagize ikindi irenzaho umwanditsi aravuga ati kuri kondisi imwe iza lam tata'adda najasatu mawdi'a al'ada iyo umwanda utarenze aho usohokera iyo umwanda utarenze aho usohokera nibwo umuntu akoresha inzira yo kwiheha bigahaza ariko iyo umuntu uyu umwanda warenze ubusohokero bwawo ahangaha ntago kwiheha biba bihagije kubera ko ahatari mu busohokero bw'umwanda ntago hahehwa mu mategeko ya kisilamu urugero umuntu aramutse umugabo urugero aramutse agiye kwihagarika igitsina cye cyahagaze biramenyerewe ko inkari za nyuma zishobora gushoka munsi y'igitsina zikaba zagera n'ahitwa ku mabya izi zashotse zikagera ahangaha ku mabya cyangwa se ahandi ahariho hose cyangwa se umuntu ufite impiswi ikabije aho ashobora guhitwa umwanda ugatorukira ku kibuno ahangaha ntago ho hahehwa nibuye cyangwa se ngo hahehwe n'ikinonko cyangwa se hahanagurwe na mindiri hanyuma ahangaha abantu bakwiye kwihangana no kwihanganira kumva ubumenyi kubera ko ubumenyi umuntu azimiza uko ashoboye ariko ntago byemewe kuzimiza bikarangira abantu batamenye icyo ushatse kuvuga mu isomo iyo ari ikintu kizimizwa kigasobanuka kirazimizwa cyaba atari kizimizwa ngo gisobanuke kikavuga uko kiri kubera ko nta soni mu gushaka ubumenyi bityo rero umwanda uramutse ushotse ukajya ahandi hantu hatari aho usohokera ahangaha ntabwo uyu mwanda uhehwa muri isilamu icyo gihe ahangaha biba bisabwa ko hozwa n'amazi kubera ko amazi ariyo agomba gukora isuku aha hantu umwanditsi aravuga ngo wala yujizu aqallu min thalathati
مساحات منقية ntago byemeye ko umuntu ashobora kwihehesha inshuro eshatu kwihehesha inshuro ziri munsi eshatu zisukuye no kuvuga ngo iyo umuntu agiye kwiheha agomba kureba za nshuro eshatu nkuko twabivuze nizo zigomba kuba nke kurushaho nkuko twabonye muri hadithi ya ibn Mas'ud na hadithi ya Anas na hadithi ya Muadh n'izindi zitandukanye zose zigaragaza ko intumwa y'Imana yakoreshaga inshuro eshatu bityo rero iyo umuntu agiye kwiheha akoresha inshuro eshatu kabone nubwo umwanda washiraho ku nshuro ya mbere ahangaha asabwa kongera kurenza ya kabiri n'iya gatatu biramutse bishiriye ku nshuro ya kane ahangaha yongera ya gatanu kuri ya hadithi ya Bihuraira aho intumwa y'Imana ivuga ngo man istajmara falyutir na wa wundi uzajya wiheha ajye abigira igiharwe ahangaha umwanditsi akongera akavuga ngo wayajuzu istijmar bikulli tahirin munqiya almahall nanone biremewe ko umuntu yihehesha ikintu cyose gisukuye ariko kiribuze gusukura na hariya hantu agiye gusukura cyangwa se uramwanda uramwanya umwanya usohokamo usohoka mu mwanda naho ikintu gishobora kuba gisukuye ariko kitari bukureho umwanda hariya hasohokera umwanda urugero nk'icupa rinyerera icupa rirasukuye ariko ntago ushobora kuryihehesha kubera ko icupa ubusanzwe ntago ribuze gukuraho umwanda cyangwa se ngo urikuzeho inkari ku gitsina kubera ko ritari buze kuwukuraho kubera ko ubunyerere bwaryo ahubwo bushobora gutuma umwanda usakara n'ahandi aho kugira ngo ukureho umwanda hariya bityo rero ikintu gisukuye kandi kikaba kibasha gukuraho umwanda icyo ngicyo cyose kiremewe kugira gute kukihehesha arangije aravuga ati illa rawtha usibye ibisheshe ibisheshe ni amabyiyumye yaba ari inyamaswa cyangwa se ari ikindi nk'umuntu iyo amabyiyumye ashobora kuma akamera nk'ikinonko cyangwa se akamera nk'ibuye ahangaha iyo ari amabyiyumye ahangaha yaba ari inyamaswa cyangwa se ari umuntu ahangaha ayangaya ntago yemerewe kwihehesha kuri hadithi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam muri hadithi ya Ibn Mas'ud twavuze avuga ko yabonye amabuye abiri akabona n'igisheshe arangije arakizana intumwa y'Imana iragifata irangije irakijugunya iravuga ati inna hariks iravuga ati iki gisheshe cyo ni umwanda umwanda ntago ukuraho ntago ukuraho umwanda kubwiye mpamvu ntago intumwa y'Imana igeze yihehesha icyo gisheshe irangije irakijugunya no mu yindi hadith intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ubwo yabonanaga n'amajini amajini akamwumvaho Qur'ani akanemera kuba amayisilamu ahangaha yayatumye kujya kubwiriza abantu bayo arangije aramubwira ati ya Rasulullah ngaho duhe impamba tuzajya dukoresha cyangwa se utugenere ibyo kurya intumwa y'Imana irabwira iti mujye murya kuri buri gufwa ryabazwe havuzwe izina ry'Uwiteka kuri buri gufwa ry'inyamaswa iyo nyamaswa yarabazwe havuzwe izina ry'Imana iyo niyo mpamba yanyu hanyuma ibigenderwaho byanyu byo bijye birya ibisheshe by'inyamaswa ibigenderwaho by'amajini birye ibisheshe hanyuma amajini ubwayo arye amagufwa y'inyamaswa zabazwe havuzwe izina ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kubw'iyo mpamvu ntago rero bikwiye ko umuntu yihesha ibyo bisheshe kubera ko icya mbere n'umwanda icya kabiri ni ibiryo by'ibigenderwaho by'amajini kubwo impamvu ntago bikwiye ko byiheshwa hanyuma ikindi aravuga ati wat'ama cyangwa se ko umuntu yihehesha ibyo kurya birazuruye ntago byemeye ko umuntu yihehesha icyo kurya nk'umuneke mathalan cyangwa se igitoki cyangwa ikirayi cyangwa ikijumba cyangwa ikigori cyangwa umwembe n'ibindi byari byo byose niyo byaba ari ubugari bwumye n'ibindi bitandukanye ntago byemewe ko umuntu abyihehesha kubera ko icyo kurya gifite icyubahiro cyacyo gifite n'umuziro wacyo utemerwa ko umuntu ashobora kugisuzuguza ku buryo akigeze aho ngaho aha ibyo kurya birimo ibice bibiri hari icyo kurya ubwacyo cyose icyo nk'uko cyakabaye kiribwa icyo ngicyo ijana ku ijana ntabwo kigomba kwiheshwa urugero nk'ibiryo cyangwa se nk'ubugari cyangwa se ikirayi ikijumba n'ibindi nk'ibyo ngibyo ntabwo gishobora kwiheshwa ijana ku ijana ibiryo bya kabiri ni ibiryo biribwa igice kimwe ikindi gice kitaribwa urugero ugasanga kiribwamo imbere ariko inyuma kitaribwa cyangwa se kiribwa inyuma ariko imbere kitaribwa urugero twatanga nka avoka kubiribwa inyuma ariko bitaribwa imbere imbere muri avoka haba harimo urubuto ruriya rubuto ntago ruribwa uru rubuto abamenyi bagaragaza ko ruramutse rwarangije gupfa
aho rudashobora kongera kumera ko urunguru umuntu ashobora kurwihehesha ruramutse rwarapfuye rwapfuye nko kuba rwumye cyane cyangwa se rwahiye cyangwa se rwaraboze rwarangiza rukuma ahangaha kubukora ruba rwarapfuye rudashobora kuba rwameraho irindi tunda ahangaha abamenyi bagaragaza ko umuntu ashobora kurwihehesha cyangwa se wenda urubuto rwa rw'umwembe rwumye byarangiye ko rudashobora kumera urungurwo abamenya bavuga ko rushobora kurwihesha ariko ibyiza ni ugushaka ikindi kitari iki ngiki kugira ngo umuntu arwiheshe naho bya bindi biribwe imbere ariko inyuma ntibiribwe urugero wenda nk'inazi cyangwa se ikindi kintu kiribwamo imbere nk'igitoki ahangaha ntago byemewe ko umuntu yihehesha igishishwa cyacyo igihe gifatanye n'icyo kurya cyacyo igihe gifatanye n'icyo kiribwa kirimo ahangaha ntabwo byemewe ko umuntu akihesha ijana ku ijana na bya bindi biribwamo imbere nabyo iyo bifatanye n'ibiribwa byabyo ntabwo nabyo byemerwa kugira gute kuribwa kwiheheshwa naho iki ngiki kiribwa imbere inyuma ntabwo hiheshwa iyo harimo icyo kurya kikirimo imbere cyangwa se gifatanye n'icyo kuribwa cyacyo naho iyo byatandukanye iki ngiki nacyo umuntu ashobora kukihesha ariko nkuko twabivuze ibyiza nibikwiye nuko abantu babyirinda cyane bakajya kure bakihesha ibyiheheshwa nk'amabuye amababi ataribwa n'ibindi bintu bitandukanye nka papier mushwaro n'ibindi bitandukanye ikindi ahangaha kivugwa ni wal'azm n'amagufa ntabwo yemerewe kwiheshwa nkuko twabigaragaje muri hadithi ko ari ibyo kurya by'amajini ikindi kiri ku magufwa nuko amagufwa adasukura nkuko bimenyerewe ko igufwa riba rinyerera ubusanzwe igufwa rinyerera ntago rikwiye gusukura aha abamenye niyo mpamvu binjizamo n'ibindi byose binyerera nk'icupa cyangwa se ikirahuri kinyerera cyangwa se urugero biye isennye neza cyangwa se isarabwaye muri ya masarabwaye yo mu mazi cyangwa se andi yose ashobora kuba anyerera cyane icyo gihe iribuye rinyerera cyangwa se igiti kibajijwe neza cyane ku buryo bunyerera ibingibi abamenyi bagaragaza ko ibingibi byose bitiheheshwa kubera ko bidakuraho umwanda kandi kigambiriwe ari ugukuraho umwanda kandi bikaba bidafite ubushobozi bwo gukuraho umwanda umwanditsi asozereza ku ijambo avuga ati wamarahu huruma na bya bindi byose bifite umuziro ntabwo bikwiye kwiheshwa nk'uko twavuze nk'ibyanditseho amazina y'imana cyangwa se ibyanditseho ubumenyi bw'ingirakamaro cyangwa se ibintu bihenze nk'amafaranga ibyo byose bifite umuziro n'uburyo bw'icyubahiro ntabwo bikwiye ko byiheheshwa ibindi bisigaye byose umuntu akaba yabyihesha ibi rero ni ibigaragaza isuku mu buyisilamu umuyisilamu ko akwiye kuba afite isuku ku mutima we ku myambaro ye no ku mubiri we ubuyisilamu ni isuku abantu nibo bakwiye kwisukura bakumvaho kandi ibi kubikora ari ukugaragira uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko atari ukugira ngo bashimishe amaso y'abareba gusa ahubwo ibingibi biri mu idini yabo no mu myemerere yabo kandi nibyo bagomba kubahiriza no gukora واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك طموحا يا نبضي طالبتي شمسي بصباحي طالبتي شمسي بصباحي يا حلوا ايقظ اشواقي طموح يرسم افراحي قد جاء الحلم لنا ليلا فرأينا المجد بإصباحي رأينا المجد بإصباحي شكرا يا